uraseka iki se mwana wa? uraseka iki mama? Mwiriwe aba hano. Kahore kwatangiye kureba nk'intare se bigenze Mariya Mariana Karame ngwino hano mubwire Kasongo yeye Mumbali nanga icara hano Kasongo mwana we niko umuhungu wawe azajya akoresha inama y'urungano hano agamije kunseba nawe ugaceceka umva rero nkubwire ubu nafashe umwanzuro kuva muri uru rugo bitabaye nkazafata kara gahungu kawe nkakavunagura kuvunagura umwana wanjye nkakavunagura niko umuhungu wasigaye aremesha inama urungano rwe hano agamije kunseba nawe ugaceceka nagira ngo nkubwire ko nafashe umwanzuro wo kwigendera hato nazagafata nkakavunagura uravunagura nde hafi ubundi wari bwambona wari mwe ngo iki sibigimba ngubwe sibigimba njemba ngubwe sibigimba Sisi alisaza na mtoto mume shakunu cyango ya miti neza pe chamututse mume ndumva mukumbuye kurusha mugabo wanjye indaya mbaya ibyo ariko Imana imbabarira kanjyane guteka ya mazi ndene ko ruza rwarushaje ututse mume yaba yazaga pe amatiko so gira amahirwe sindi usanzwe rwoka rwo kaburi rwo kanyago njya amahirwe sindi usanzwe rwose mwiriwe niko mati ego sheri eko mando sheri none se kugutekereza vuga gati naho hari cyane yego ngaho ngwino ngwemo umara ibiciro mara ariko mana we niko rekana na Mariana kugira ngo cya gihungu cye nikigiye kuzanyica n'ubusimvuye yo munga niko twigira mu cyumba twigendere maze urushira bushire erega wankoreye umusozo w'undi niko ngaho rero aba we erega nari mukumbuye cyane ayiwe mana we urushomo kweli sheri dekare nukuri sheri sheri oya we bibire cyera ariko oya reka nje ariko nubwo nagufata igisaza ubu nibwo ngeze sha oya gira gutyo manika ko kabusha izamura aho babo we utaye ko subaye iki humura biraje sha ubwoba bw'iki ubwoba ariko reka wajya nanje kwikanga kwa muri reka biraje sha ubwoba oya ubwoba kisaza oya we Kasongo yeye Mumbali nanga kangira ngende ariko umva Kasongo mwana we
Mbega izuba we, iri zuba naryo rero hari haciye iminsi hari ikibunda mbona imvura igiye kugwa, none iri zuba naryo riteye ubunebwe. Ariko mana kuki utanga ibigeragezo bikomeye koko? Nari maze imyaka 10 ntazi umugabo icyo ari cyo, none nari niboneye nsanze ari ikibandi. Kibandi koko? Matiku? N'ukuntu nari ntangiye kumwizera. Uraseka iki se mwana we? Uraseka iki mama? Mwiriwe aba hano. Uraseka iki mama? Kahore kwatangiye kureba nk'intare se bigenze bite? Ka ko barubiyera. Ubabajwe n'iki mwana wa? Ahubwo se ubabajwe n'iki mama? Sha mwana wa, buri gihe iyo nibutse ko Yesu yadupfiriye ku musaraba igorogota, mfatwa n'ikiniga wenda no kurira. Matiku yasimbuye Yesu kuva ryari mama? Mama, nawe giho. Nicara hano tuganire. Bicara hano rero. Bitangiye kuboneka. Umva rero mama, ibyo wavuze byose nabyumvise. Ni ukuri cya Matiku kigutesha umutwe, kuko ni ikigabo kibi ku mutima. Mama, ziko nigeze kuryama ku muhanda nzi ngo ndi home bitewe n'ibiyobyabwenge cya Matiku cyari cyampaye. Impamvu rero ari umutindi, hari murumuna we twigana witwa Berekimasi, we yarabimubujije sha, ariko twebwe apfa kukubonana amafaranga gusa, iby'uko uri bumere ntaba byitayeho. Yewe irakazi pe. Bijya bwose ntabwo nari nzi ko Rudiga ari umuhungu wawe. Ni umuhungu wanjye da. None se kuva ryari? Kuva igihe namutwitiye nkamubyara, nkamurera none akaba ngana. Gaho Rumi, birancanze pe. Umwana abu w'umuntu kuva ryari wowe iyo ubitekereje wumva ari kuva ryari? None se kuri a munsi ubigaragaje nk'umuntu utamuzi nkaho nta naho wigeze umumenya. Umuntu wari wigizera? Mbabarira cyane. Isi n'abantu bayo ndabazi di. Nangaga yuko muzanzana akavenyo ko ngo dore uko abagore barera. Na cyane yuko abagore tutagira abagabo turasuzugurwa da. Twabamereye insya zitukura ngo muzi ko ntacyo dushoboye. Yo cyakora nibyo bambi. Yewe nkuko bimeze. Cyakora rero narinje hano nje kureba Rudiga ngo ndebe ko yankinira diyo. Ubu rero mwana Rudiga,
nanjye ndi umunyeshuri wiga senior 6 ariko ndi n'umuhanzi. Urumva nyine ngiye gusoza. Ariko rero urumva ko bitewe n'impano mfite, iyo ku ishuri habaye nk'akarori, urugero nka fete cyangwa se n'ibindi birori byo ku ishuri, ndatumika nyine nkabaririmbira, nkabashyushya. Nyine no mu kagari iyo bahabaye nk'akarori cyangwa se wenda cyane cyane nk'umuganura, subize se mwana, barantumira, narangiza nkagenda nk'abaperformingira. Rero nagusabaga nk'iniga yanjye, wowe nugera mu kigo aho ugiye kwiga, uri kumva se mani ko mbona utabyitayeho. Yehorere mani, ahandi garuka muri mode. Byambayeho byarambabaje. Base muranyuma Ntacyo mbwira, ndimo ndakumva. nyine wowe nugera hariya, ndabizi we n'ubundi ugaragara nk'iniga nyine, nugera uzagafata. We nugerayo uzansabire performance, igihe nanjye habaye karori mani, nge nza mbatemo mbaririmbire mani, ndebeho ko nanjye haraho nagera. Nacyo gihe nzagerageza ndebe mani, ni danje ariko ndabizi ndi kugushyiraho umutwaro, ariko uzihangane mani, nanjye nze performing wenda nabona ariho nk'uyu mugisha wanjye. Nacyo ubwo nzagerageza. Muravuga mani nk'aho bitakuriho. Nzagerageza ariko urajya mvuge neza. Ntabwo nizeye bitewe n'uko basi uzabikora. Nzabikora, nzagerageza ndebe. Ntaribi nyine, ntaribi sawa nyine, ubwo ngubwo kambe ngiye. Nacyo ubwo nzajya nkwa amakuru byendetse. Sawa kabisa. Salamu mama. Salamu. Naho ubundi mama Matiku. Komera Rudiga. Komera Rudiga. Amakuru yanyu. Nose ko mumbonye mugahita muceceka, ni amahoro? Ni amahoro rwose. Ndi mucecetse ngo ni amahoro? Abo bantu nose Matiku yakoze iki? Kumurebana mutambwira bimeze bite? Oya nimwivugire, nubwo Matiku ari garafurere, ariko imico yenda yikemanga. Abesha. Ariko wakana uri umunyamashyengo, vuga ibikugenza ahubwo ukura ibya. Ngibya uribonye se paye. Sekanze ko naje naka kadoze byawe, waba uribonye gute? Uraribonye? Uhari gibonye. Ariko uri gukina komedi wagahunguwe, nakubwiye nti vuga ibikugenza. Ngende kugenzwa n'amaguru. Ayo maguru yawe se akugejeje hano ushaka iki? Uje kwigisha umuhungu wanjye kunywa ibiyobyabwenge? Ibyo bintu ngiye simbinywe do, n'Imana irabizi. Naho umuhungu wawe kandi ntibyamuyobya ubwenge kuko waruzuye. Ikindi kandi ni na mukuru bihagije. Ahubwo narinje kumubaza uko ari kwitegura kujya ku ishuri. Ikindi kandi mfite n'akandi kabazo. Garafurere yarwaye, kandi hari igihe ari kudimaguzwa akavuga ngo ni mama Rudiga. Ubizi kuba utari umwizero, bari bugira ngo wamuroze. Umuhungu wese arimo aramvuga mvuga iki kandi? Yarwaye, sinzi ahantu amazina yawe ari guhurira n'indwara ye. Mugende nyine mubaze indwara arwaye muyimenye. Mama Rudiga ni mama Rudiga ni indwara. Urumva nshobora gukora ubusa kandi arwaye? Abesha. Ahubwo nsobanura ukuntu byagenze, ukuntu ibintu bihagaze mbimenye. Ngusobanurira ibiki? Ibya mukuru wawe ngenda biga. Kandi arimo arakuvuga ibirungurira byamwishe, sinzi ibintu biri kumufata mu muhanga. Si birungurira ni mama Rudiga. Arimo arakuvuga rwose, sinzi ahantu biri guhurira n'indwara. Mugende mama waje yarwaye ko mama Rudiga ni indwara arwaye, ni indwara nyine. Akusuko ko urugo fata umwanzuro ndovemo, magume mangane na kara gahungu kuko ubu kuko ndabigiranye. Uruzi ngaje muri nsange kari kuntu. Abesha. Reka n'abandi baje bagafashije. Uru rugo rurananiye niba ari nuko rwose abantu tuza muri ubu buryo tubayeho. Ibi bigomba guhinduka. Oya Mariya, Karande mugabo mwiza. Ngwino hano mubwire. N'ibiki se Icara aho ngaho. Ngo n'ibiki? Niko umuhungu wawe azajya akoresha inama y'urungano hano agamije kunseba, nawe ugaceceka. Umva rero nkubwire, ubu nafashe umwanzuro wo kuva muri uru rugo.
bitabaye nkazafata kara gahungu kawe nkakavunagura. Kuvunagura umwana wanjye? Nkakavunagura. None wajya nzabigenze n'ingewe. Ntabwo rero mwakagira Imana ndazibandwa nzerekeza he? Inyise inyubandwa. Inyubandwa. None se ko numva uriya mwana yarakubyaye cyo waramubyaye. Umva rero mugabo. Kuki utamuhaye uburere? Umva mugabo mwiza agabanya umujinya ariko tujye tuganira ku bibazo rwose ariko ntukazaje ufata umujinya wagurukiranye. Bivuze ngo ubwo ngubwo ningenjije kuko nafashe umwanzuro w'abagabo. Ntabwo umwanzuro reka nze nkubwire reka nze turaje tubiganire wowe rwose ariko yewe hari indi ngamba se byibura ihindura ibyo namvishije reka nawaye wasamye reka wabashyigikiye. ariko rero ntabwo ari ukubashyigikira ariko nawe urimo urarengera. None se kuri uri muri ndagenda ndamuvunagura ndagira ibiki umuteko ariko si ubwo ngubwo urumva ko ibyo bintu ntabwo ari byo ahubwo none urajya ngo ari ariko coroka mugabo mwiza rwose urajya bigendere tuganire ubundi umuhungu wanjye niba yagusuzuguye tuzajya tubiganiraho tugire amerekezo tubyerekezamo ariko nawe ibintu byo kuvunagura umwana nagiriye ku gise none umva rero nkubwire sibyo kubahana umwana wamugiriye ku gise ndabyumva none n'abanjye nasize nzabazana hano noneho bahangane Mbwira nzabazane bahangane. Umva mugabo mwiza wirakara. Wirakara ibintu tubitwaza gake ubundi hasigaye ibintu n'ibyo tuganiriye. Ako ubundi kari he? Uravunagura nde? Hafi ubundi bari bwambo nawe rimwe. Ngo nguki? Sibigimba nguki? Sibigimba njemba nguki? Sibigimba. Ariko nyagasani koko ibi ngibi ari iki? Umwe ati ndajya kwiyahura undi ati ndigendera ariko Mariana nzagire ne ko ubu nzahita n'iki nzafata iki ndeka iki uyu ngibi ntabwo binkanda y'ababa bakobwa bakowe ubu mbaye wande Habesha umwana wanjye nibyariye ati ngiye kugusigira umuhigi niyaho none umugabo nane wari usigaye ansusuruta none nawe ndagiye kwigena ngo cyangwa avunagurane n'umwana ubusizi intambara nzazikizwa n'iki we ariko mwana we urabireba biki se mama ubu se uramusaza ngo yamvunagura njyewe ariko sizo ntambara zanyu zo n'iziki rwose mama namwe yo kuturuna uzi icyagera naragiye mu mujyi tumwereka njyewe uzi turuna ariko mwana we reka nze nkubwire buriya rero wena nkubwire kuko ubu nsigaye mu gahinda buriya saragaruka natagaruka ndababone ndabigiye oya ariko mwana wanjye ngwino basi ngwino nkubwire ariko njye nimukantera ngo kireke nishaka kigenda oya ariko ngwino njyewe ntabwo mbyemera oya ngwino rwose ngwino nkubwire rwose nawe ntukantera agahinda mwana wanjye umva rero mwana wanjye kandi nkubwire buriya kone nakubakiye inzu hirya hariya ntabwo uyibuka se buriya rero kamubwire mwana wanjye utanteye agahinda nanjye buriya ngiye kukongera wa muri Epiriya nimugane baturanye na wa musaza uvura ibintu by'ibinyeya barumwe n'ibinyenzi n'abarumwe n'imitubu n'ibikeri wa muri munsi ye ndureba neza cyane buriya murima buriya nguhaye buriya ntago wareka nanjye umunezero wanjye mwana wanjye ariko ukazajya utuzana ntimuzarwane bityo ukajya muri ya nzu nkakongera na wa murima nyine uwo nguwo nyine uranyirukanye oya ntabwo ngiye wirukanye ndakureme mwana wanjye ndashaka kugira ngo iriya nzu nyigwe ku mugaragaro n'umurima ugende wishakira umukobwa wowe wumva ushaka mwana ubundi ahasigaye nanjye ureke mbane n'uwo nshaka nose mama k'abagore bananiye uragira urugunshora njya gushaka oya none urarambagiza neza kandi noneho nta ruhare ry'ubigiremo ntabwo nzajya no kuguteshereza umutwe umugore uzazana pe nanuka nzihangana mwana wanjye nzihangana pe ariko nanjye umuhigi wanjye umwihanganira numva nashaka kujyayo niko mama uratinya ukavuga ngo ubwo umuhigi agiye ndabahone nose uriya muhigi cya mbere si umurya nta nubwo yewe ntiwanamutugusa wera ntiwanamunywamo n'agakoma uriya sikire yawe umuhigi aragenda urababazwa n'iki herega buriya muhigi amara ibiciro mwana wanjye ariko umuhigi yaraburetse buriya ibintu byo guhiga kubera ko bitemewe n'amategeko ubu kagiye uzagiye
ariko mwana wanjye ntabwo ari wowe tuzanye ibintu bya njonogo ngo ni ibijonogo ni ibiki yari ntiwigiraga buriya ndazaboshye buriya iyo twinaho gake ariko buriya reka nkubwire unyemereye rwose ugatunguka nakongera buriya nkajya gucacura nyine bikantwara igihe ariko nkajya gucacura mwana wanjye umurima ntabwo wemeye nkurikira mu nzu yanjye wambariye ariko si ubundi ku cyo ushaka gukomeza kubana na nyoko wawe ni ukubeshya umuhigi ariko wikishyiramo nta nubwo ari n'umuhigi ahubwo ni umusaza nikumbuye ariko mama ntabwo yatuma njya mu nzu yanjye nyine rwose mbabarira twibanire hano umuviye wenda uriya muhigi muzahagenda oya wese uzamarira iki nta kintu cyo kumarira ufite mwana wanjye ajya kubaka urwawe ariko nanjye umuha uburenganzira bwanjye mama nzabyemera ushaka umugabo pe ariko utari umuhigi nawe kiriya gisa ibyo kivugisha ngo cyavuna ahubwo kirarya kirimenye cyarya kirimenye ngo cyazanye ihene n'iryari se tutoroye ibyari tutorohera ahubwo mama buriya akamubwira cyarya kirimenye pe none se n'ubundi uracyafite umujinya wo kuvuga ngo muzarwana mama barakibeshye oya nanjye ndafata umwanzuro wo kugushyara mu nzu yawe ugende wishakire kuko ngewe rwose ariko ntabwo akiri umuhigi ariko kuki wumva yuko kiba umuhigi mama muri nyine icyo gihe utaramushakiraho umugabo nzaba nkuzanira udukwi utuzi nzajya kuvoma nogoshe n'urugo kandi naramushatse uriya musaza tubana ubundi nzashaka nongeyeho no gukubura oya njyewe ibyo ngibyo ntabwo ndi kubyemera hanyuma se ariko buriya kandi wa mwana ntabwo urakura mama azajya nanakuru kandi wa mwana ntabwo uzi urakura none gukoropa gukubura kogosha urugo kogosha urugo kajya gasa ese ikindi nongeyeho no kumesa ariko ntabwo uri umuboyi wanjye ntabwo uri umukozi wanjye uri umwana wanjye n'ubundi ibyo wabikora ariko noneho mfite n'umugabo ariko mu rwanjye nyine kuko oya rwose mwana wanjye jya uturuka kandi njyewe kamubwira nzajya nahera n'ihene ariko uyu mwana ibintu ari kunkorera ni ibiki koko oya ntabwo ndi bubyemere ariko buriya uzi ko uzahana ari bajya kugera nari nsigaye ndi mu bususurukemo bakabuye twicara ku buriri tukaganira tugaseka wowe uri mu cyumba cyawe hariya niba ari ubususuruko tuzajya tugenda twicare ku kazuba nyine kakagira ubususuruko tugeremo aha n'unyumvira abana b'ubu njyewe ujya kunsusurukisha izuba akazuba nyine kakugeremo mama nibutse n'ikindi nzajya nkugurana n'amabedi kava menshi rwose wiyorose ususuruka wumva umeze neza ariko abana b'ubu we gususuruka mvuga ntabwo yumva icyo mvuze ariko nibyo uri umwana cyangwa uzajya woga n'amazi ashyushye nzajya nyatera ariko si cyane mu Rwanda ra ariko rero naranapfushije mpfusha mpagaritse Karindiro waravuze ngo ndindiraho gato ndaje ugenda ugiye ntiwagaruka ubikurizaho no gusanga umukazana twarashwanye niyo mpamvu cyareka nkubwire ariko inishyano muri zamburi ye koko ubu rero kaze mubwire mwana wanjye ntabwo ari wowe ugiye kuzaba umuhungu udatanga urugero muri zamburi yacu ugomba kwemera umurima nguhaye ukemera n'inzu nguhaye ubu niko wari wararongoreye hano bakamubwira rero mbabarira cyane ibintu byo kuvuga ko narongoye nushaka kubyihorera hari umukobwa dusigaye ahubwo dukundana muri iyi minsi bamwita bwifute naramuhinjaritse neza ko nta mugore ntigeze mbabarira atananyura akabyumva nta mugore ubu ngubu reka ndashira bateri nta mugore nigeze nta mugore njye ahubwo bwifute uramenya cyane karame rero mwana wanjye kugira ngo ntazabivuga ko warongoye ugomba kwemera ukazajya mu nzu yawe ubwo ngubwo ngizo nuramuka wanze kujya mu nzu yawe nanjye nzajya mvuga ko warongoye ndetse ukarongoye ikikazana kintu mama urabimuzi ntacyo reka nkubwire eragura umwana wanjye ntabwo nakwifuriza ikintu kibi ahubwo rero reka nkubwire yambye kunyatiriza akaga gakwiye sibyo ndabikora cyane ubundi duteke dukomeje guteragurana amagambo ntabwo mbese hatagira n'abavo bajya mu gahenebero bakakuma bakajya kuzasa ahubwo ndazasa pe genda uzasubira ibindi tuzasubira mwana wanjye cyane nyagasani kukiye ku musaza wanjye nzakingirane ko ukuntu ari nsigaye njya mu iterambere nari njya mu ruhande rwayo nanjye nkirata ko mfite umugabo none umwana arashaka kunyura ku bwanjye ubu se ndamucacura ntera
ariko uwo mukobwa ngo ni igifuti abanagiraga imana bakemerana ntabwo nakongera kwemera ko bashakira hano ahubwo nyine nabereka inzu yabo akaba ariyo bajya kubamo n'uwo murima nkemera nka wama ariko nkabona umugabo naho ubundi mwana Rudi imyiteguro myiza pe kuko ngewe mu rugo ndi kubona nta kintu bari kubyitaho wenda nimba mama wari ukuntu yaba yarabigenje sinzi mama Rudi katugende ngaho naguherekeze ntacyo mukuru wawe mumwiteho uramwitaho pe ntacyo kamurenze irembo utebuke ugire utuntu mfasha yego mama mama tikunga ari guteshaguza avuga mama Rudiga ntazankorera inkono ishyushye bahu yaba ari kunyiyumvamo nk'uko mwiyumvamo se ko bambwiye ko ari ibanga aha naho umwana n'umwana wayo Kasongo yeye mumbali nanga Kasongo mbona we songa libala oh yeah il m'appelle comme ça Kasongo yeye mumbali nanga Kasongo mbona we songa libala oh yeah il m'appelle comme ça salama gifu il m'appelle comme ça muraho ni wowe sheri yego uko mpanga nkaho utahazi reka ni neza amakuru y'iminsi neza pe ni karibu umuntu hari umeze udese none ugiye kwicara kurira nawe wicara hano nta kibazo ikizere twaje cyane uri mu bantu bakumbuye rero shashu nanjye nari mukumbuye pe cyane se reba ko bimvanye mu rugo maze kutureba ase ubundi ni ngombwa kuza kunsura ni ngombwa buriya haburaga gato nanjye ngaho reka reka hari habuze gato cyane ngo ntacyo nyine ubwo ngubwo ndakurose ntabwo nanjye nzakuruta umunsi umwe twayifite wenda n'ejo cyangwa hari umunsi nyine nzawukora oya ntacyo bitwaye mbona bwakeye ndagenda bitera zisafuriye usubikere kimasi wari hehe koko kimasi nawe arananiye pe mbega bere kimasi ese ubazi neza ko yasize ibidimwe y'amazi ba nta no kuzana indi koko bere kima mbega bere kimasi Niriwe neza kwa matiko. Niriwe neza. Neza mute? Turaho. Amakuru. Amakuru ni meza. Matiko usara ariko namushakagara. Yewe yarahari ariko sinzi ahantu agiye. Ubwo adahari rero sha mwirirwa ubwo nyine nzaba ngaruka. Yari uw'amahoro se? Yari uw'amahoro. Yego. Ubwo ntacyo ndamubwira. Aryo sitwa Karamagera. Yego. Ntacyo nawe mubwira. Matiko nawe bahora bamushaka buri gihe. Ngaha beze mugi ese urazava mu rumogi ryari koko arya ndashaka kujyana umuntu ariko mu kimangara ese ubu nizere neza ko yagiye koko tucya gisaza ngo nicuze umumi kiraza shaka umuntu cyankorera imiti neza pe shamucuze umumi ndumva mukumbuye kurusha mugabo wanjye nibyo ariko Imana imbabarira se kanjyane guteka aya mazi ndebe ko ruza rwarushaje yewe umuntu yaba yazaga urumva mukumbuye yankoreye umuti shawe nyina no gutanga inka we ariko inka narayitanze shawe
Amatiku se ubu gira amahirwe sindi usanga iyo rwo kabura inka rwo kanyagwa. Gira amahirwe sindi usanga iyo rwose. Mwiriwe. Niko Mati. Uraho nuza Nyabasa. Amakuru. Matiku se ari he? ariko cyo ko Matiku mbona muri bamwe mushaka muri benshi ra. Ego sheri. Eko mano sheri. Kurani kugutekereza. Vuga gati. Naho hari cyane. Yego. Ngaho ngwino ngwemo umara ibiciro mara. Ariko mana we. Bana n'ibiraya hano. Umeze ute? Hako none ndabona reka wigize n'akana k'imyaka 12 ndakora. Ubundi rega nubwo nashatse. Rega Matiku yanashatse ndi. Yagushatse ari muto rwose biragaragara. Mfite ndaye. Ngufite. Ndayifite. Niyo mpamvu ryashira kabure cyane. Sirana afite ndabaraga. Niyo mpamvu rwose bira bintu wabinkoreraga. None se ubu koko niko. Nyene narinje ngo dusubire imvura igwa niyisubire. Ababizo bibuka cyagiye muri inka. Ndabyunoye. Ahubwo ahubwo nago nigeze inza kuyitora. Yewe reka nkubwire naguhaye inka yo mu magambo. Yego. Buke neza no ko nta mitungo magira. Ibyo ndabizi ubundi zinka izo mfite zo ndacyashoboye kuzahirira. Ariko subu koko mana we ari wezo n'iki nasigariye rwose ibi bintu. Karega nyinge Matiku regaje agasanga harangaye cyangwa kabere kimasi. Yewe ngirira nyabo. Tangira vuba. Ariko ndabona hari uri no gutegura amafunguro. N'amafunguro ntacyo bimaze. Kani bigende. Mbonye sheri rwose nibwo. Uskuru narijemo nkutekereza. Ariko naho hari ikivero kizankuraho. N'igikigi. Ariko se reka mbaza nkubaza akantu gato. Siko nibutse akantu. Ngambwira rero. Reka nzamamagare Matiku mubazahirera. Yewe ako kantu sha. Oya rwose muhamagare mubaza ahantu ahereye. Kamuhamagare. Nose kakanyagwa kabiri niba ari kabiri nasi niba ari kagiye yewe dore kasize n'ibido y'amazi imwe najyango kaze kajya kuzana amazi. None kaba kagiye kuzana indi. Kariya rero ntacyo gatwaye. Karasubira kana kodi kibuni niyo kabisano. Ahubwo kibimo umugabo. Muhamagare. Ariko amazi ibyo se nibyo uhamagariraho ye. Dore bagira gutya. Yego. Gashyiramo gutya. Nangiza gakanda hano. Urabibona? Ndarora. Gakanda aha gutya nyine ugahamagara. Ubwo urahamagaye mbese. Reka nze nyihamagare icamo kugira nyine twumve. Uhamagare guma ku murongo iracamo. Reka icemo. Ase niracamo ra? Niracamo. Eva nawe kimboni bayo composition. Composition none. Ibyo byo nibiki. Ntabwo twajya mu nzira reka mubaze. Ndabona mu ibaye kanongerere. Yewe. Yabaye na composition. Wowe yamwihorere mbundi se ingendo ziwe uraziyobewe. Uriya ni ndaya. Ariko narikije. Sigaho ntaga uriya ni umugabo wawe. Ariko se reka mubaze. Ariko se kigisazana cyano. Ariko yongeze ku murimo bwo sinanirwa. Ariko se kankubaze. Yungwa ni wa mugore ngo ni Mariana ubuwe natubona bizagenda rekana nawe igihungu cye kirenda ni cyenda kuzanyica se. Nikoye rekana na Mariana. Kugira ngo cya gihungu cye nikigiye kuzanyica n'ubusimvuye yo munga. Aha yewe afite umuhungu hariya. Nishana ndagapfusha imfura. Ahubwo rero kankubwiye iyo ngeze hano kanyakira n'urugwiro ndavuga ni no gutaha nuko byabaye ari kwa Matiku nakahagumye rwose. Nawe nze mvuga ngo uri umusaza ugira uri umusaza ahubwo se ubundi mwana nikoye twigire mu cyumba twigendere maze urushira erega wankoreye umusozi w'ubundi bikora ibibi ngaho rero erega nari nkukumbuye cyane. Ayowe mano urushomo kweli sheri ndekare nukuri sheri
oya we bibi rekera ariko oya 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 reka njye ariko nubwo nagufata isaza urakomeye ubu nibwo ngeze sha oya ugera gutyo we manika ko kagusha zamura aho baba we oya utazi ko subaye iki humura biraje sha ubwoba bw'iki ubwoba ariko reka wagira ngo ngiye kwikanga kwa muntu reka biraje sha ubwoba oya ubwoba kisaza oya we none se sha nyine bitewe n'ukuntu ari mukumbuye pe nayo nanakubwiye ko waburaga gato ngo nze ahubwo hari akantu nyine nagira ngo mubwire keza cyane pe mama nyine yari yarashatse umugabo ariko umugabo yaragiye nyine ntabwo namushakaga ntuse ntabwo wamushakaga se gute nyine birumvikana cyane kuko uwo mugabo ntabwo namushakaga nyine yaje nyine gutyo nyine tuyahise agenda sinzi na ko n'uburyo yagiye cyane kumva ameze neza rwose neza cyane nose hari icyo se mwapfaga sheri mubara utabyinjiramo ntabwo wabyumva umugabo y'ubu ntabwo namushakaga pe ahubwo si n'umugabo ni umusaza ariko sheri nawe urasetsa mbese kuba ari umusaza bikoraho ko ari umugabo oya ni umugabo yego ariko ntabwo ari umugabo neza nyine ni umusaza umugabo yaraburenze yaransigaye ari umusaza kera ariko ngo nta mugabo w'igisaza sinzi ubwo nyine nta bakuru babivuga ariko ngewe nabonaga ari umusaza nyine yaranambagamiye pe yaramiriye nabi ubwo bikubwira rwose yaramiriye nabi ku buryo ngewe nawe nanyuraga yavuga ati icyama amahirwe ntacisha n'umuriro bigeze kuri urwo rwego mubwiye ko akazera bamubwira akazi kandi na mama nawe kugira ngo amuveho yaranze neza nimba tuzakoresha iki wajyamo hagati hari urukuruzi zibahuzahuza gutya nose ubundi ko bavuga ngo ko ababanye batajya bapfa gutana ubundi gurizwe nimba bataye ubuse natumye babanara nanjye ko noroshya ntabwo noroshya nanjye nakuraga uburyo ubwo aribwo bwose kugira ngo babane neza reka ariko sheri namwe inkuru zo mu rugo rwanyu zirashekeje ngaho ngo wararongoye ngo umuntu ngo araza ngo arongora umugore wawe ngo na mama wawe none ngo mama wawe ngo yashatse ngo umugabo ntumushaka ubwo se babara ibinge utumye ndakara ndivumba sinakubwiye ko nta mugore ngira ntawe nigeze rwose nta mugore nigeze unoza ahantu nta mugore nigeze ngewe niko kuri kwanjye rwose ntawe nigeze nyamara birahari biravugwa oya ntawe nigeze ahubwo se izo nkuru ko zigendara ziragenda nyine kuko ziba zifite nyine iyo zivuye ariko nta mugore nigeze ngewe nyamara ngo nanze urigira ku musozi ubusa oya ntawe nigeze ahubwo ibintu baba bakubwira sinzi abo bantu sinzi abo aribo rwose ibintu bakubwira uzajya ubyihorera ubundi nakubwiye ko ari wowe wanjye reka uri mu bantu naremewe rwose none se ndi nk'uwa kangahe mu bantu bakuremewe ndabivuze oya cyane buriya kuvugishwa bibaho uzajya ubyemera ntabwo nawe niwe naremewe wenyine nese sho subizi ko ngukunda cyane ndagukunda pe ariko ntuzansuzugure kuko ngukunda nkarenza urugero reba nk'ubushize wanubura 20,000 ndarenga ndakomeza ndagukunda kereka mubwire buriya ngo mubivere nzabifata mbikube n'inshuro nka 100 nako n'inshuro 80 ari amafaranga nzayakuba inshuro nyinshi cyane wowe ahubwo byihorere ibyo bintu bivene n'ubundi tuzabonane nzaguha uzi buriya kuntu nashwanye no mu rugo ngo amafaranga nayariye batari kumva ko bayanuburiye ahubwo se ibyo bintu tubireke ariko kuko nyine ibihumbi 20 nzaguha ibindi ayandi nako nzayakuba inshuro 80 nawe rero ibyo bintu tubireke rwose ahubwo tubireke rwose ntacyo
aho nise gutosha byari byacu ntabwo bizongera ariko buriya nubwo ubona nabikoze abantu bari bagiye mu matwi banyoheje ngo tujye gutura ntabwo nabikoze mbishaka uruhukira kuri gifu baranshutse umukunzi wawe ayo baranshutse pe tuvuge ko wagendeye mu kigare ntakomeze gusa ari nkawe oya baranshutse buriya ari nkanjye ntabwo narabyibagiwe kera nuko atari wowe ntabwo njye nari narabyibagiwe kera sawa nyine n'ubundi rero humura pe kubera urukundo mufitiye ntabwo nabyitayeho si wowe se ubundi ni wowe wanjye reka reka ni wowe gifite wanjye wari ukwawe sheri nyine baravuga umushyitsi mwiza ni ubusura agataha bataramurambirwa ubwo rero nanjye kanahe ubwo nyine tuzaba tubonana ntacyo urakoze buriya buriya urakoze ariko nanjye nzagira ukuntu mwishyura oya ugeze ku irembo nanjye nzagusura rwose reka reka ntagusura ndakurezara ntacyo nyine nimba ari gishaka bayi akaburi yabura nawe ndi mubikira nko kujugunya kuri nyira biraryoshye niba ngo Kasongo yeye mumbali nanga ariko umva reka ngende ariko mva ndagushimira n'ukuri yewe urakoze cyane rwose buriya umva ndaza kureba ukuntu nanjye mwigire imbere si ubwo garuka tujya umva umusaza ushobora kwinyeganyeza nkahita nyakura yose nkahita nyarambika hasi oya rwose oya wimamagara dore ko gitangiye nahita nkukura ku ibere urimo urumva niko wa mwana ndakura twumvikane nk'abagabo simbona uri umugabo uvuga gutyo rwose haguruka se ko wagira ngo ni gasiha ihagarara ko numva cye ahubwo urajya twumvikane rwose niko none se reka twumvikane rwose uragira ngo bigende bite urifuza ko twabigenza dute umva wa musaza unako wa rusaza bitewe n'ibintu musanzemo urahama amafaranga cyangwa nzabibwire amatiku cyangwa azakwita nganyica mwana we akwica nyine none se ubwo ngubwo amafaranga urashaka ngahe warenza si ibihumbi ijana ari wowe ra n'ibihumbi ijana nako none itanu nta kuntu umva wa musaza niba nawe ufite mbwira nkwereke niba nawe ufite mbwira nkwereke mpite nkuhorahoza neza nkupfundikire nta kuntu nakubita inzu ibipfunsi amafaranga si ayo mbuze none rero njye nk'umusaza reka ngende kandi unyizere pe amafaranga undi munsi rwose utarenze ejo rwose nzaba nayakugejejeho bitanu woroshyize hano nayo gukererwa n'ibihumbi bingaho ngo bitanu icyo si ikibazo cy'amafaranga nari bigenda wowe uko wagira ngo wangambaniye nyirabasa ngo ngayabasha yose nyatanu umva ndayakwemereye rwose ndayakwemereye genda nari bigenda wowe genda wowe nkubone warenguye wakaje hano igira imbere cyangwa mpite nkwereka kugira hano umva rero ikintu ubu ngubu ndakwifatiye uko mu nda hanjye uko ndwaye ikirungurira uko ibintu byose bimfashe uko nitsameye ngo tite tugenda uyituma nta bintu byo gukererwa urimo urumva cyangwa se nawe nimba wumva ubyanze umbwira hakiri kare urabyemera ntubyemera urabyemeye uvuga ariko ndabyemeye kugupfubya se kugupfubya ho ndaje ndabyigaho nanjye naje ngiye kureba umuntu bisobanurira mbana n'ibiraya hano bikora ibibi ntabwo nzabimubwira ariko nawe nukuri ibyo nkubwiye nawe indaya ko mbishaka mbaye nizaza nkukeneramo naryamye ngewe uzaza uhita ubyuka nta mikino
uryamye nande amatiku nose none se ubwo wumva uzaba ungiriye imbabazi cyangwa uzaba ugiye kuneza amatiku ibyo ni ibyawe ngiye icya mbere nibyo nekereje nakunda reka nkugire inama rero ufite kuzambika turyama azizi ko tumaze iminsi tumugira nk'inkoko ibyo ngibyo byararangiye tubyihorera ubu ngubu icyo nkubwiye ngo ni icyo ngicyo umva rero ahubwo ndi kumva mbishatse ahubwo wajyaga n'ukuntu ugira ingenza rwose udatinda ibyo twavuganye nawe urabizi tugenda ahubwo tugenda utanize tugenda tugenda ahubwo uyu munsi se